Turabashuhuje inshuti dukunda, turabashuhuje cyane. Uyu munsi ni wa mwanya w'ikiganiro Icyizere cy'Ubuzima kuri televiziyo Ahupa. Bityo abadukurikiye turabakunda cyane nk'uko dusanzwe dutangira tubivuga. Turishimye kandi twishimiye kubana namwe. Nk'uko bisanzwe rero, abadukurikiye tubaha umwanya wo kugira ngo ufite igitekerezo cyangwa se ufite inyunganizi cyangwa se ufite ikibazo, tumuha umwanya kugira ngo tubashe kugendana neza mu kiganiro Icyizere cy'Ubuzima. Nk'uko bisanzwe rero, nge muramenyereye, ndi muganga Natani, ndi kumwe na muganga mugenzi wanjye yabibwira. Muganga Liliose. Turi kumwe na mugenzi wacu dusanzwe dukorana ikiganiro, nawe yabibwira. Nk'ubusanzwe ni Nuriyati. Bo, murakoze cyane abadukurikiye, namwe turabashuhuje. Dusanzwe tubaha ibiganiro byinshi, bimwe tukabereka imiti dukoresha, ubundi tukababwira uburwayi bumwe na bumwe. Ariko uyu munsi ndagira ngo tugaruke ku kintu kimwe kandi abantu benshi bafata uko kitari bitewe n'uko batabizi, cyangwa se ababizi bakabifata uko babyumva cyangwa se uko babizi. Ariko uyu munsi ndagira ngo tubyumve ku buryo bumwe. Ndashaka ko tuganira ku kintu bita inzaratsi. Inzaratsi ni ururimi rw'Ikinyarwanda, kandi ntekereza ko iyo uvuze inzaratsi umuntu wese yumva icyo uvuze. Hari ababifata neza, hakaba ababifata nabi. Ababifata nabi akenshi ni abo bikorerwa, ababifata neza akenshi ni ababikoresha, dore ko banabigendera, dore ko binavuna, dore ko bitwara n'amafaranga menshi ku babikoresha. Ndetse rimwe na rimwe cyangwa se hake na hake, ndagira ngo mbabwire ko ikintu bita inzaratsi si ukuvuga ngo ikintu bita, ahubwo ikintu cyitwa inzaratsi gisenya ingo, gisenya ingo. Kuko bo, inzaratsi ni iki? Inzaratsi ni ibintu bijya mu mubiri wawe ubihawe n'umuntu agukunda cyangwa se akwanga, kugira ngo yangize bimwe mu bice by'umubiri wawe. Icyo kintu tubanze tugisobanukirwe. Iyo ni incamake y'inzaratsi. Inzaratsi, wongere ubyumve neza, ndabwira abadukurikiye, ni ikintu ushobora kwinjiza mu mubiri wawe kikagira igice kimwe cy'umubiri wawe cyangiza, ku buryo ushobora kuba utabizi cyangwa se ubizi. Ariko ijambo nyamukuru ni uko rigira igice kimwe cyangwa se ibice byinshi ku mubiri byangiza. Izo nzaratsi rero zituruka ku ki? Ntabwo zituruka mu ijuru. Nk'uko twababwiye, iyo tuvura dukoresha ibintu bine: dukoresha amazi, tugakoresha ibimera, tugakoresha ubutaka, tugakoresha inyamaswa. Inzaratsi rero nazo n'ubundi bwo zituruka muri ibyo ngibyo, zituruka muri ibyo ngibyo, ariko zigatangwa ku buryo butandukanye n'uko twe tubikoresha cyangwa se n'uko tuvura. Abaza kugira ikibazo ku kiganiro dutanga cyangwa se ku biganiro twatanze, muri buduhamagare kuri iriya telefone iri kuri screen, tugire icyo tubasobanurira. Uyu uri kuduhamagara akaturebe niba ari ufite icyo atubwira. Yes, allo, allo, allo. Ndabona adashaka kuvuga, reka tube tumwihoreye. Mbo rero uyu munsi ikintu twashatse ko tuganira, nk'uko nari maze kukibabwira, ni icyo ngicyo. Ariko hari abazikoresha bakazitanga kugira ngo bangize bya bice by'umubiri w'umuntu, kugira ngo bagire icyo bageraho. 60%, iyo dushyize ku ijanisha, dusanga ni ababa bashaka imitungo. Allo? Anata. Oh, sorry, hari iki, ndi ku kiganiro, ihangane. Niba ushaka kumvugisha uze kumvugisha ndangije ikiganiro ndimo. Ubwo rero ibivuga ngo ababikoresha baba bafite ikintu bashaka kwangizaho ku muntu, kandi bikorwa n'abantu benshi. Senuriya, inzaratsi wowe urazizi? Ubwo ngewe numva ko inzaratsi ari nk'uburozi. Ntabwo nzizi, ariko ndabyumva. Urabyumva? Yego. Hari uwo waba warabonye bazihaye? Oya, nawe ndabona. Inzaratsi zo ni ukuvuga ni bimwe mu bimera n'ubundi dukoresha, ahubwo ikiyongeraho cyo ni umutongero. Ni Icyo nicyo. umutongero. Cyane ko bavuga ngo igiti kirisha umuntu kumva, nabyo iyo ubihaye umuntu. Uyu muntu uri guhamagara, reka twumva niba ari ukurikiye yagiye. Iyo Dukomeze. uzihereje umuntu ufite uburyo uzitongereye bitewe n'icyo ushaka kugeraho kuri we, nibyo zigenda nyine zigakora kuri we bihwanye n'ibyifuzo byawe by'uko wamutongereye. Bo inzaratsi rero, nk'uko muganga abivuze, mu by'ukuri nk'uko nanjye natangiye mbibabwira, inzaratsi ziko twakwitaba uyu muntu. Yes, allo, allo, ndabona yagiye. Inzaratsi, nk'uko natangiye mbibabwira, ibyo dukoresha tuvura ni nabyo abatanga inzaratsi, cyangwa se ni nabyo bimwe bikora inzaratsi, usibye ko biba bitandukaniye ku bintu bibiri. Twe dukora tuvura kugira ngo uwangiritse asubire mu buzima buzima, ariko ababikoresha nabo babikoresha bagira ngo bagire ibice bangiza by'umubiri w'umuntu. Bivuga ngo ikindi kintu bitandukaniraho ni icyo twita imitongero, nicyo twita imitongero, bya bindi uvuga nk'uko muganga yari avuze. Igiti ukurikije uko cyitwa, ugakurikiza n'uko gikora, ni ukuvuga ngo nibyo. Donc, iyo uko cyitwa n'uko gikora, uburyo ubikoresha bishobora kwangiza umuntu cyangwa se bikamukiza. Icyo bita inzaratsi rero ni iki? Ni ukuvuga ngo nshobora kugenda ngafata bya bindi bituruka mu bimera, cyangwa se bya bindi bituruka mu butaka, cyangwa se bya bindi bituruka mu mazi, cyangwa bya bindi bituruka mu nyamaswa, nkabitongera amagambo kugira ngo umuntu yangirike, nkaba mfite n'ingano ndi bugereho mbikoresha, koko byakugeraho bikangirika, ukangirika. Ngiki cyo bita inzaratsi. Nari ntangiye mbabwira 60% ry'abantu babikoresha baba bagira ngo abantu bangirike, kimwe n'uko ntabwo ushobora kubikorera umuntu uwo ari we wese mudafite icyo mupfa, kuko ntabwo ari icyiza uri kumukorera, kuko ntabwo uri kumuha kugira ngo arye ahage. Oya, ntabwo ari impuhwe uba umufitiye, si n'icyiza uba umwifuriza. Gusa zishobora kugira ikintu wowe ukabona ko ari cyiza, ariko byanga bikunze kikagira ingaruka mbi kuri wa wundi cyakorewe, kuko ikintu cyose cyaje kije kwica urugingo cyangwa se uruhande rumwe rw'umubiri wawe, urumva ko ntabwo kiba kikugiriye neza. Niyo mpamvu rimwe uzajya kubona ukabona nk'umugabo yicaye mu bandi bantu arasinziriye, akicara mu bandi bantu kandi bari kuganira, ariko ukabona arimo arakubita umutwe ku ntebe. Uwo nguwo ntabwo duhamya 100% ko aba yarariye inzaratsi cyangwa se ngo aba yaranyoye inzaratsi, kuko nanone hashobora kuba n'izindi ndwara zatera ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko nanone wakagombye guhita ureba kure ukavuga uti: "Ese uriya muntu kubera iki bimeze gutya?" Aho ngaho rero niho ndi kujya mbabwira ko igihe cyose wumva ko hari ikintu cyahindutse mu mubiri wawe, bishobora kuba n'izo nzaratsi, ukaba ushobora kubimenya cyangwa se ntubimenye. Umubiri wawe ukumva utangiye guhinduka, kimwe n'uko hari n'izidahindura umubiri wawe, cyangwa se ukumva abandi bantu batangiye kukubwira ibintu bitagenda neza, ukaba wakagombye kubimenya, cyangwa se wowe ubwawe ukananirwa gufata icyemezo wagombaga gufata icyemezo kubera ibintu runaka wariye utabizi. Cyane ko urumva ko zigenda zica amaserire amwe n'amwe yo ku bwonko. Yes, niho zigera bwa mbere. Kubera ko n'ubundi urumva niba umuntu aguhaye inzaratsi afite icyo akugamijeho, byanze bikunze hari ibitekerezo bimwe na bimwe byangirika muri wowe kubera ya mitongero. Yes, ugatangira kureba ikintu cyakangije cyangwa se kigize icyo gitwaye, ukabona ko ari ntacyo gitwaye. Urugero rutari kure, niba uri umugabo uzi gufata ibyemezo mu rugo, ukavuga uti: "Ibintu biragenda gutya," Ugafata icyemezo mu rugo, ukagifatira umugore, ukagifatira abana, ukagifatira abakozi, ukagifatira abagusura, ukagifatira iki. Umugore mubana agatangira kubona ko umubangamiye. Yabona ko umubangamiye, akajya gushaka ya miti, nahita imiti cyangwa se bwa burozi, aribyo twita inzaratsi, akagucubya, akavuga ati: "Uyu mugabo kubera ibi gutya, reka nice urugingo rw'ubwonko bwe rutekereza ibyo atekereza cyangwa se ibyo akora." Ariko n'abagabo barabikora. Ni nabo basigaye Ni ku babikora cyane mpande ahubwo. zombi. Ni ku Ese mpande ni zombi. gute? Kubera ko hari nk'umugabo uba utifuza ko urugo rwe rwasenyuka, ariko akabona umugore byanze bikunze afite amahane yo kuba yatuma urugo birangira rusenyutse, ngo umugabo nawe arazishaka. Arazishaka, ahubwo akazishakana cyane, kuko reka twitabe uyu muntu twumve. Yes, allo, allo, allo. Nawe ahise agenda. Hagati aho ngaho se inzaratsi bazitanga gute? Bazitanga mu byo kurya, bazitanga mu byo kunywa? Ese wazohereza mu muyaga? Bigenda gute ku Nta muntu ugiye nzaratsi kuzitanga? zitangwa mu muyaga. Iyo zagiye mu muyaga aba ari ubundi burozi bw'ubundi bwoko, kuko nta nzaratsi bahuhera. Ahubwo inzaratsi ziva mu byo ushobora kunywa bishyushye cyangwa se bikonje, bisembuye cyangwa bidasembuye. Ubwo ninjye aho ngaho ndumva ibinyobwa byose birimo. Ikindi, inzaratsi zitangwa mu byo kurya bishyushye cyangwa se bikonje. Ibi biribwa nk'ibinyobwa, nk'amasosi cyangwa se nk'ibiryo bakanja, cyangwa se nubwo byaba bikomeye nk'impungure, nabyo nubwo byaba amateke, byose bishobora gutangwamo inzaratsi, apfa kuba ari ikintu uri bumire. Rero aho ngaho kuri icyo ngicyo wari ubajije, kandi naho nari ngeze, ndagira ngo mbisobanure ku buryo buhagije kugira ngo abatwumva batwumve. Inzaratsi uzikora kubera ikintu runaka ushaka kugeraho. Ntabwo ushobora kubona umuntu agenda mu nzira ngo uvuge ngo uramuha inzaratsi, kuko inzaratsi, ndagira ngo mbabwire ngo ni ikintu uko biri kose, nubwo wagifata nk'iki, ariko twe nk'abaganga turabizi, inzaratsi zirahenda. Inzaratsi zirahenda. Kugira ngo ugende ubwire umuntu agukorere umuti, niba ari umugore umugabo yaramunaniye, ukabubwira uti ndashaka, kuko hari n'abaza bakabwira muganga ati uzi n'ibindi, ati njyewe rwose akageso ko kudaca umugabo inyuma karananiye, kandi iyo ngiye inyuma ikigabo, iyo ngiye ikigabo cyanjye kirafuha. Hari n'uza akakubwira ati kandi njyewe umugabo wanjye n'ubundi bwo ntacyo amariye, ni rubyogo mu byondo, kandi iyo nigendeye hirya gushaka umuntu uzi kubaka urugo neza, agakenyera, agashyiramo ibikwiriye, ikibazo kiravuka. None ngira inama, cyangwa se wingira inama, ahubwo mpa umuti utuma umugabo wanjye nzajya nzana umugabo mu nzu ntabone ibyo nakoze, tukajya mu cyumba n'undi mugabo, tukajya kuganiriramo, agasigara yicaye muri salo, ntagire ikibazo. Icyo ngicyo cyo bita inzaratsi. Nk'umuganga rero cyangwa se umuntu ushaka amafaranga, ashobora kugenda akamutunganyiriza iyo produit, nayita produit, akayimutunganyiriza, yarangiza akagenda akayimuhereza, yayimuhereza ibiba bikaba nk'uko yabishatse. Kuko hari n'uza akavuga ati njyewe umugabo wanjye yarananiye, anywa ibintu bidakwiriye, agira ate, ndashaka ko umfasha ukamucubya. Usibye ko aho ngaho iyo tuhageze turamubwira tuti tuzaze tuganire, tukugire n'inama, kuko twe nubwo tuvura, burya ikintu cya mbere duharanira ntabwo ari ukuvura, ahubwo iyo byageze muri ibyo ngibyo by'inzaratsi duharanira kujya inama. Si byo, muganga? Yego. Ikintu cya mbere dukora ni ukukugira inama. Ese ko ugiye guha umugabo wawe inzaratsi, n'abagore ndabageraho, kuko n'abagore nabo tubakorera inzaratsi. Ni ku mpande Ni ku zombi. mpande zombi. Ko ugiye guha umugabo wawe inzaratsi, mukaba mufite amasambu cyangwa se mukaba mufite inzu, ukaba ugiye kumira ijambo ry'umugabo wawe, kuko icyo gihe ni ukuvuga ngo uba uri kumumira, ni ukuvuga ngo akora ibyo wowe utekereje. Donc umukoresha nka télécommande, ari nka Uvuga ngo télécommande. Uramukontorora uko ushatse. Uramukontorora ku buryo bwose. Abafite abagabo babananiye, abafite abagore babananiye, iyo umuhaye inzaratsi. Uramukontorora ku buryo bwose, umukoresha nk'uko ufata telekomande ugakoresha televiziyo cyangwa se ikindi kintu icyo ari cyo cyose. None tukakubwira: "Ok, mufite imitungo ingana gutya na gutya," kandi niwe yanditseho. Ubwo nukora biriya, yajya aba yicaye mu bandi akabura icyo avuga cyangwa se akabura icyo akora. Nibijya mu rubanza, agashyika mu rubanza, azabura n'icyo avuga bitewe n'uko waramurangije. Bisaba gusaba ko ujya kumuvuganira. Ese uzamuvuganira bishoboke? Azaba yamutesheje agaciro ko ari Nta umutware. jambo azaba afite. Nta jambo azaba afite. Ni ukuvuga ngo ntabwo azaba akiri umutware, uzaba uri umutwarekazi, uri n'umutware kandi we warihaye inshingano zitari izawe. Aho ngaho n'ibyawe bishobora kuza, n'ibyakakubeshejeho bishobora kuzagenda kandi ubireba. Usibye ko abenshi babikora bavuga ngo: "Reka tubwire abagabo babanze batwandikiye imitungo, cyangwa se tubagire uko dushaka." Abantu bakora biriya, muganga nawe Nuriyati n'abatwumva kuri televiziyo mwese, ndagira ngo mbabwire ngo 90% y'abakora ibintu biriya baba ari abajura, kuko akenshi abikora kugira ngo avane imitungo kuwo agiye guha inzaratsi, kuko ni nabwo usanga avuga ati: "No ngewe banza unyandikeho iriya nzu, nutayinyandikaho ntabwo turi bugendanemo neza." Tayari tangira umenye ko hari uburyo byagenze. Ati: "Ngewe genda ubanze unyandikisheho uriya murima, ngewe ababyeyi bawe simbashaka hano iwanjye mu rugo." Ugatangira kuhita iwawe kandi warahageze hubatse, kabone n'ubwo mwaba mwarabyubakanye. Ariko umugore watanze inzaratsi Abagore dukunda ibyagezweho. N'ibyo mutaruhiye. Ubwo rero ugasanga niyo mpamvu uvuga ngo abenshi baba ari abajura. Ukaza ugatangira uti: "Umugabo wanjye kugira ngo ajye ashingira igiti mvuge, baramukazi banjye batazagera ahangaha, nibazanahagera be kuzajya bagira ijambo bavuga ngo ryumvikane, muramu wanjye n'iki." Ugasanga umuryango uravuga ibintu bifite ishingiro pe, binafatika, n'undi wabibwira akabyumva. Ariko ugasanga wowe gufata icyemezo cyangwa se dore ko akenshi abagabo byabaye gutyo, batajya bafata n'icyemezo, bagifatirwa n'abagore. Atari ukuvuga ngo ni uguca bugufi gusa, kuko ahenshi iyo uhagiye cyangwa se ukaganiriza abagabo nk'abo ngabo, bahita bavuga ati: "Nonge ni ugushaka kubaka urugo rwanjye, nicira bugufi n'iki." Ariko n'ubundi bwo iyo umuntu afite inzaratsi muri we ntabwo abimenya. Oya, nta nubwo yabyemera. Nta nubwo yabyemera. Arinda agera igihe cyo kugenda ata inkonda, akagenda ata inkonda, kuko nicyo kiba ikimenyetso cya nyuma. Ukabona umugabo arimo aragenda ararira amaso. Yego, hari n'izindi ndwara zishobora kuwukoresha ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko ugasanga ikimenyetso kijya kugaragara cyarakurenze aho ngaho, no kukugarura natwe ubwacu bikatugora. Hanyuma Ku bagore rero, ihangane mbanze mvuge ku bagore. Ushobora kuzana umugore, ukamuzana nawe, ukamuzana ari ishege. Ishege murumva icyo ari cyo? Munyamahane. Yo ku rwego rwo hejuru. Ukamuzana adashaka kuvuga. Nibyo koko muri guteretana bimeze neza, ariko arahageze aratangiye ati: "Rero wa mugabo we, ntabwo nshaka ko hari muramukazi wanjye uzajya ashyika ahangaha, ntabwo nshaka." Byose ugasanga ibintu wari witeze muri we umuzana, byose aza aje gusenya. Kandi mu by'ukuri wa mugore urashaka kubana nawe kuko wamuzanye umushaka. Hari n'umugabo uba ufite n'imiryango iciriritse, hari ibintu bikeya wenda aba agomba kubafashaho nk'abanyeshuri, wenda we yaragiriwe nk'uwo mugisha. Ugasanga umugore aravuga ati: "Ibintu byose ari gukora atsimbira ab'iwabo, nze nkwereke." Ugasanga Ubwo ugasanga umugabo nawe ashatse ko uwo mugore, mu Gifaransa bavuga neza ko adiminiwa. Kudiminiwa urumva iki? Aca bugufi. Uwo mugabo rero nawe aho kugira ngo akomeze ayoberwe n'uwo mugore, cyangwa se avuge ngo agiye kumwirukana ajye gushaka undi mugore, hari n'uwo wakwirukana ntibikunde, ntanakwemerere, akakubwira ati: "Njyewe ndahangaha nk'akabati, sinzava muri iyi nzu, ahubwo hama hamwe twicane." Umugabo nawe yabura uko abigenza, akavuga ati: "Rero reka ngende hariya kwa muganga nshake ako bita mucubya." Nubwo abagabo nta mugabo ubika nyiramudakubitwa zibika abagore, ariko nshake nyiramudatukwa, cyangwa se nshake karyama neza, mpereze umugore, ndebe yuko yacuba, ndebe yuko yaryama neza. Ariko icyo nacyo kigira icyo cyangiza ku bwonko. Icyo nacyo kigira icyo cyangiza ku bwonko. Ibyo tujye tubyumvikana neza. Bivuga ngo ibyakabaye byiza, wakagiye ugenda ukaganiriza muganga, cyangwa se ugashaka n'aba counselor mu by'ubuzima, bakaza bakaganiriza urugo rwanyu. Ariko iyo byageze hahandi uvuga uti: "Reka njye mu baganga bampe imiti rwose, umugore ndebe yuko yaca bugufi, ndebe yuko yacuba," uwo ntabwo ari wo mwanzuro wa mbere wakagombye gufata. Ahubwo hari ubundi buryo wakagombye kuganira n'abantu agacuba, k'uburyo ntabyo ariye byangiza bya bice bimwe by'umubiri we, bikagera no ku bwonko. Ahangaha nkaba nkangurira n'abaganga bagenzi banjye, ku bantu baza babasanga ngo babakorere ibintu nk'ibyo ngibyo, nibyo koko birishyurwa kandi biranahenda, ariko noneho banza urebe icyo ugiye gukora icyo ari cyo, kuko iriya miti uko byagenda kose, cyangwa se kiriya kintu bafashe, kizagira urugingo rw'umuntu cyangiza. Ngira ngo izo ni inama tujya dutanga, tukabwira tuti: "Ahubwo mugende mukoreshe uburyo." Kuko ndibuka hari umugabo umwe, hari umugore umwe wigeze agenda ajya ku muganga, aramubwira ati: "Rwose umugabo wanjye arananiye, araza akankubita, akambwira nabi, akagira." Uzi ikintu muganga yamuvuje? Yaramubwiye ati: "Rero madamu, reka nkugire inama, nguhe n'umuti wa mbere. Wowe niba ubona umugabo wawe aje yasinze, umuti ngiye kuguha uzajya uwujundika mu mazi, uzajya ufata amazi ujundike mu kanwa, ntuzigere uyacira igihe umugabo wawe atari yasinzira." Uwo muti ubwo urumva uwo ari wo? Kwari ukugira ngo atabasha kuza kuvuga. Kwari ukugira ngo azibe, kuko ntabwo yavugana amazi mu kanwa. Noneho umugabo yaza: "Nyirashyano, nyiriki, gutya na gutya." Okay, umugore bitewe n'uko ajunditse amazi, navuga amazi arameneka. Kandi kutavuga niwo muti w'ikibazo kugira ngo gikemuke mu rugo. Uwo muganga yamuvuje ubwenge. Noneho umugabo yaza akavuga ko: "Se ndatuka umugore utavuga, ndakubita umugore utavuga kubera iki?" Agaceceka nawe, bakagenda mu buriri bakaryama. Bajya kuryama, ya mazi umugore akajya ku ruhande akayacira, noneho bakabona kuvugana. Ariko iyo umugabo yazaga yashyize hejuru, umugore nawe akaza yashyize hejuru, wumva icyo byabyaraga ni inshyi mu matwi, imigeri mu nda no ku kibuno, ibintu no mu gatuza bikaba birebire. So rero inzaratsi, nk'uko natangiye nzibabwira, nta cyiza kiri mu nzaratsi. Ariko nanone abantu benshi bahitamo kuzikoresha kugira ngo bagire icyo bageraho. Urumva wa mugabo ashobora kuzigeraho, umugore agatuza, ariko mu by'ukuri nubwo atuje, hari igice cy'ubwonko bw'umubiri we, cyangwa se nubwo kitaba icy'ubwonko, hari igice cyangiritse kuri we. Wa mugore we, nubwo umugabo wawe atuje, hari igice cyangiritse kuri wowe, kuri we, dore ko hari na benshi bajya gushaka inzaratsi bakabaha uburozi. Uwo wari uzi ko ugiye guha inzaratsi, bakaguha uburozi bumwica, kandi icyo gihurira kurusha uko wakagombye kugumana nawe. Ahubwo uti: "Yaba yari ariho agakomeza akaba nkubita." Yaba yariho agakomeza akankubita, kuko arankubita akankubita igitenge, arankubita akankubita agafuka k'umuceri, arankubita ariko nkabona amahoro. Ariko iyo yapfuye... Ukanitwa umugore w'umugabo. Yes, ukanitwa umugore n'umugabo. Utiswe umupfakazi. Dore ko burya n'icyo cyitiriro nacyo ari cyiza cyane. Ese buriya ushobora kureba umuntu ukabona yuko bamuhaye inzaratsi? Iyo zamurenze. Ubibona gute? Iyo zamurenze, hari ibimenyetso bishobora kubikwereka. Icya mbere, nk'uko nakubwiye, umugabo ashobora kuba yagiraga ijambo, cyangwa se reka mpere ku mugore. Umugore ashobora kuba yari umunyamahane, kuko nibyo nababwiye, abagabo natwe inzaratsi turazitanga kugira kenshi ngo tubone amahoro. Ariko nababwiye ko atariho twakagombye gushakira amahoro, mu nzaratsi. Ariko akenshi iyo umuntu ananiranye muri karitsiye, bikaba bizwi ko ari umunyamahane, abenshi bavuga ngo: "Ngiye gushaka mucubya," cyangwa se cishwa aha. Ufata cishwa aha, ukajya ucishwa aho washatse. Nabunda. Nabunda. Ubwo rero icyo gihe iyo watangiye kubunda hahandi utabundaga, ugatangira guca hahandi utacaga, wowe ubwawe ushobora kutabimenya, ariko bari kubireba ku ruhande bakabimenya. Ngira ngo warumbajije se wareba umuntu ubana n'inzaratsi ukabimenya? Ukabimenya. Rwose urabimenya. Cyane cyane iyo zamurenze, aho urabimenya bya cyane. Ese nka kuriya umugore cyangwa se umugabo utanga inzaratsi, uwo azihaye nta zindi ngaruka ashobora kugira, nk'uburwayi cyangwa se ikindi kibazo runaka? Arazigirana cyane. Ni nayo mpamvu tubwira abantu ngo bajye bakoresha inama zitarimo gutanga imiti. Kuko urumva byanze bikunze, nimba hari amaserire amwe n'amwe y'imitekerereze ye yangiritse, ntabashe gufata n'uwo mwanzuro nk'umugabo, kandi tuzi ko ari umutwe w'urugo, byanze bikunze urumva aba yangiritse. Yes, icyo ngicyo ngira ngo uracyumvise. Nacyumvise. Ubwo rero niyo mpamvu nongera mbisubiramo, nkangurira abantu kugira ngo be kujya bakoresha inzaratsi. Noneho ikindi kintu ushaka kukubwira, iki ngiki tugihuriraho n'abaganga ba kizungu: burya umuti uwo ari wo wose uravura, ariko ikintu cyose iyo kibaye cyane kiba uburozi. Kiba uburozi. Byumvikane ngo kurya ni byiza, ariko iyo uriye cyane cyangwa se ukarya nabi, ushobora kurwara ifutu cyangwa ukarwara ubwangati. Kurya se si byiza? Ariko wariye cyane, bibaye bibi, no guhaguruka birakunaniye. N'iyo miti rero nayo uvuga ngo yagira ingaruka ku muntu, akenshi uba wafashe urugero rurerure rw'imiti. Ushobora gufata imiti irenze ubwonko bwawe, dore ko akenshi bari abantu bajya gufata imiti, ushobora kumuha n'izo nzaratsi cyangwa se n'iyo miti, ukamubwira uti: "Ugende uyu muti uwumuhe gatanu." We kuba ubwubabare afite n'icyo ashaka kugeraho vuba, akawumuha iminsi 2. Akawumuha kabiri cyangwa akawumuha gatatu kugira ngo bikore vuba, kuko benshi bavuga ngo nigishaka kinapfe, nibishaka bigire gute. Atawangeze ntiyibuke kuri ya effet secondaire. Kandi ya effet secondaire byanze bikunze nayo igira ibyo yangiza ku buzima bw'umuntu. Ubwo ni ukuvuga ngo ni umuti wose udafite igipimo cyangwa se warengeje igipimo ugira ingaruka ku buzima bw'umuntu, cyane nko ku mwijima, uragenda ukawangiriza. Kandi iyo umwijima wangiritse cyangwa se ukazamo iyo myanda cyangwa ntukore amaraso neza, kubera uruhererekane rwawo n'impyiko, urumva haba hangiritse ibintu byinshi ku buzima bw'umuntu. Muganga, ndagira ngo twe kuvuga ku muti gusa, ahubwo ikintu icyo ari cyo cyose iyo kibaye cyane, kikarenga urugero, ni ukuvuga ngo hari ikiri hasi y'urugero, hakaba n'ikiri mu rugero, hakaba n'ikirenze urugero. Byumvikane ngo burya abantu benshi baravuga ngo abantu barwaye diyabete bakunda kunyaragura cyangwa se kujya kwihagarika buri kanya. Ese bajya kwihagarika kubera iki? Umurwayi wa diyabete agira inyota nyinshi. Iyo agize inyota cyane, anywa cyane. Kwa kundi anyweye cyane, ni nako ajya kwihagarika bya bindi yanyweye. Bivuga ngo yanyweye cyane, byabaye bibi. Kandi nanone kutabinywa agira icyaka. Kuri icyo ngicyo rero nacyo, reka twe gushyira ku miti gusa, kuko ushobora kugira gutyo ukavuga uti: "Mbo reka njye kunywa icyayi." Ari icyayi, ukanywa icyayi kirenze urugero, nabwo birakugwa nabi. Ubwo rero reka twe gushyira ku miti gusa, dushyire n'ibyo kurya. Niba ugiye ukavuga uti: "Mbonye inyama ntaziryaga, reka noneho n'ihene yose," uranaturika bitewe n'uko washatse kurenza urugero. Wanazihora uzirya, ukanagira na gute. Bivuga rero ngo iyo tugeze ku miti ho biba ari urundi rwego, kuko umuti wose iyo utanzwe mu rugero uba mwiza, ariko iyo urengeje ubu burozi. Urugero utari ushobora kujya kwa muganga bakakubwira ati: "Genda ufate dose n'iki ya Flagyl." Mwareka nkitaba uyu muntu. Yes, allo? Allo? Oui, wakurikiye ikiganiro turiho? Allo? Wamusaba akagabanya. Wagabanya volume ya radiyo yawe. Allo? Allo? Wadufasha ukabanza ukagabanya volume ya televiziyo yawe? Nayigabanya. Eh. Uwo mubyeyi muganga riri arambuye. Rwose ubu meze neza, nta kibazo. Urakoze cyane. Arimo arancira. Ari gushima. Muganga Liliyoza, urumva ko barimo baragushima. Yego. Mbo sawa, nawe urakoze gushima, nabyo ni ibintu by'ingenzi. Urinde uri ahagana he? Yemwe, Kimisagara. Uri Kimisagara? Sawa, Imana ishimwe, turishimye natwe. N'andi yose kabisa n'umuganga kandi arakoze. Sawa, urakoze cyane gushima. Sawa. Mbo aho twari tugeze ku badukurikiye, twababwiraga ko ibintu byose iyo bibaye cyane biba bibi, ariko byagera ku miti ho bikaba bibi kuko biba uburozi. Niho nari mbabwiye urugero rutari kure, wenda uve no ku miti yacu. Ushobora kugenda ukajya kwa muganga, wajya kwa muganga bakagusangamo amibe, bagusangamo amibe bakakubwira ati: "Rero tuguhaye icyo bita dose nike ya Flagyl." Bakakubwira ati: "We genda unywe dose niki," cyangwa se genda muri farumasi ugure dose niki. Ihangane nitabe n'uyu nguyu. Yes, allo, oui, waba wakurikiye ikiganiro turiho? Aragiye, ashobora kuba atari yakurikiye. Mbo noneho ukagenda wowe ukajya kugura dose niki ya Flagyl, ni ibinini 8, kugira ngo bigucurikire cyangwa se bikugabanyirize amibe, urebe ko watera imbere ho gatoya. Wowe bitewe n'ububabare ufite ukavuga uti: "Rero reka nywere rimwe ibinini 16." Mu by'ukuri ni umuti, ariko nubwo ari umuti n'uwa 16, ubikubye kabiri cyangwa se ubinyweye bya bindi bitari byashira mu mubiri, uzatangira ubyimbe, ururimi rusohoke, amaso yawe abyimbe, amatama abyimbe, kandi mu by'ukuri ni umuti wanyweye. Ariko mu kunywa, bitewe n'uko wanyweye mwinshi, ubaye uburozi. N'ibyo ngibyo by'inzaratsi rero, hari abagenda bakabifata, babishyira abo babishyiriye, ugasanga ngo usubize cya kibazo cyawe byangije ubwonko, byangije impyiko, byangije umwijima, na cya kindi washakaga ukakigeraho, ariko ukaba ushobora kukigeraho ugahura n'izindi ngaruka zo kuvuza wa muntu wagiye gushakira inzaratsi. Ngira ngo aho ngaho urahasobanukiwe. Ugasanga wenda ni nko kuvuga wenda we yashakaga kumuhereza umuti utuma amukunda. Ni urugero ndi gutanga. Noneho we urumva nimba awumuhaye akanarenza, wenda aranamukunze, ariko noneho ubwenge bwe bwose bubaye nk'aho buyobye. Gukorera urugo biramunaniye. Kubera iki? Ko ubwonko bwe bwayobye. Ni umugabo yarutekererezaga kuri buri kimwe cyose, biramunaniye. Habaye aho nyine kubera ko ubwonko bwe butakiri gukora neza ngo akore ibyo ashinzwe. Kandi we mugore ari we wabizanye. Yego. Urumva rero ingaruka zo zigiye zirimo zo kurenza igipimo runaka. Ingaruka zo ni na nyinshi cyane. Ese buriya uriya we watanze inzaratsi, we nta ngaruka zimugeraho cyangwa se abona? Ataziriye se? Ni ukuvuga ngo ingaruka za mbere burya, iyo umugabo, niba uri umugore ukaba wahaye umugabo inzaratsi, ushobora kugera ku cyo ushaka, kuko hari icyo uba ushaka kugera uko byagenda kose. Ariko nanone ukaba ushobora kukigeraho ugahura n'ingaruka bya bindi by'uko abantu benshi bahura n'ikibazo ntibakimenye, ahubwo bazahura n'ingaruka za cya kibazo cyatambutse bakireba, bakabona kwibuka ko habayeho ikibazo. Ni ukuvuga ngo ashobora kubikora, icyo uvuga ngo ingaruka zikamugeraho, ntabwo yagera ku ngaruka z'imiti yanyweye kuko aba atayinyweye, ariko ashobora kugerwaho n'ingaruka zo kwangwa mu muryango. Icyo ni cyo cya mbere. Ikindi, ashobora kugerwaho n'ingaruka zo kugira ibyo yamburwa kandi yari afite. Icya gatatu, ashobora kugerwaho n'ingaruka z'uko bya bindi yakoze bizamenyekana, akitwa umurozi muri karitsiye. Kuko niba utinyutse gukorera umugabo wawe ibyo ngibyo cyangwa gukorera umugore wawe ibyo ngibyo, ntuzabura kubikorera n'abandi. Ngira ngo kirumvikana. Yego. So dukomeje rero, ndagira ngo mbabwire ngo ikintu bita inzaratsi, burya inzaratsi nziza ni uko abantu bakagiye basengerana. Liliyoza, sinzi niba uri kubyumva gutyo. Ndabyumva cyane. Ariko inzaratsi nziza ni uko nakagusengeye, nabona binaniranye ngashaka abajyanama, kuko ntabwo ari byiza kugira ngo ibibazo by'urugo bijye hanze y'urugo. Iyo ngeze aha ngaha, nkangurira abantu kugira ngo ibyo baganiriye mu gikari bye kugera ku irembo, ibyo baganiriye mu cyumba cy'uburiri bye kugera muri saro, cyane, ibyo baganiriye muri saro bye kugera ku irembo. Kwa kundi ujya kumesa ntujye ku irembo, ukajya mu gikari, n'imyenda ukayanika mu gikari, n'ibibazo byanyu byakagombye gukemukira aho ngaho. Kuko ndagira ngo mbabwire ngo izi ni impanuro njya mpa abantu benshi nganira nabo. Akenshi iyo muhamagaye abantu mu miryango mubabwira ibyanyu, ntabwo ibibazo bikemuka, ahubwo muba muri gutanga amakuru. Cyane ko ushobora guhamagara ba bandi wita n'inshuti zawe, harimo n'abatabyishimiye, akaza we aje gufata amakuru, ako kanya kagaragara nk'aho muri kumwe, ariko hanyuma yaho bya bindi uzi ko mwaganirije inshuti byabaye ibanga, ukabyumva na benshi. Njye nzi umuntu wigeze kujya gukemura ikibazo mu rugo rw'umugabo, aho kugira ngo umugabo ajya guhamagara abagabo bagenzi be n'abagore be kugira ngo baze kumukemurira ikibazo. Mu by'ukuri bahageze, umwe muri ba bagabo bari baje gukemura ibibazo yabanje kwegera umugore, arabura ati: "Mada," ati, "ngenda kwikundira." Ahubwo ati: "Ngenda kwikundira," ati, "ubundi Abaga ati iyo barwara rusenyutse ati ubundi ujya gushaka nkakwijyanira. Ati ubundi ujya gushaka iki kigabo ntabwo wari ukizi. Mu by'ukuri aje gukemura ibibazo. Ati: "Ubundi ujya gushaka iki kigabo ntabwo wari ukizi." Ati: "Burya ngewe muri mariage yanyu nabuze uburyo mbigenza, nabuze n'uburyo nkubwira, ariko ngewe nabonaga utari ushyingiwe, ahubwo wari ushyinguwe." Ibaze. Ati: "Hagati aho rero reka dukoreshe ibishoboka byose ibibazo tubikemure, ariko nyuma y'uko tubikemura uze kuza nkugira inama." Byarangiye ba bagabo bari bazanywe na wa mugabo mugenzi wabo, ariko byarangiye umwe muri ba bagabo atahanye wa mugore. Amwijyanira. Amwijyaniye. Noneho sasa birangira muri ba bantu bari baje gukemura bya bibazo naho haje umugore, hazamo n'umugore mwene wabo wa mugore. Arangije abwira umugabo atari ku wundi ko duturanye, kuki ujya gushaka muri uriya muryango utabanje kumbaza? Wa mugore yari yarapfakaye. Yishakiraga Ati: umugabo. "Kuki utabanje kumbaza?" Akava ku izina umupfakazi. Arangije amubwira ati: "Rero reka ngenge ngukemurira ibibazo, ariko uriya mugore umwereke yuko byose bishoboka. Ikibazo kijyanye n'abagabo n'abagore ujye uza njye mu rugo iwanjye ikibazo tugikemure, utahe umwereke yuko ari nta kibazo gihari. Ariko wowe arakwanga ko mwerekerana. Ubundi se kukwerekera ni iki bikumariye? Njye ntakumarira. Ujye uza Nzabigukorera. ikibazo tugikemure, ugende nawe uryame urebe ivure, nawe araryama areba ivure, nawe uryame ureba ku rwuririro, ariko wowe uzi ikibazo tugikemurire, we ntazigera amenya ko cyakemutse." Ubwo urumva ba bantu bagiye Nayibaze. kunga rwa rugo. Bagiye kurusenya wowe. Kandi ni uko byagenze. Byarangiye batashye, umugabo yari yasigiye umugore nimero za telefone, aramubwira ati: "Chéri," yahise atangira kumwita chéri bataranaryamana, ati: "Vayo duhurire aha n'aha." Ahageze ati: "We bwira umugabo ko ejo bundi uzajya gusura iwanyu." Birangira basohokanye. Cyagiye basohokanye, wa mugabo nahamagara wa mugore ati: "Ese uzi ibyabaye none?" Ati: "Kanaka yagiye gusura iwabo." Umva uburyo urugo rwahise rusenyuka. Noneho wa mugabo yahamagaye iwabo w'umugore, ati: "Umugore ntawigeze ahagera." Yumvise ko atageze, wa mugore nabwira wa mugabo: "Nanjye jya uza kwiryamira iwanjye, n'undi bwo nta kibazo uzagera kubera ko adahari, ikibazo nzajya nkigukemura nk'uko yakagombye kugikemura." Byarangiye ibyo bintu bije kugaragara nyuma y'amezi 4, rwa rugo ruri muri iyo situation. Ibaze rero harimo abana, urumva ko baba barenganye. Abana bari barimo, hari harimo abana batatu. So icyo nshaka kubabwira rero, icyo nshaka kumvisha abantu badukurikiye ahangaha, byakabaye byiza ibibazo byanyu mugiye mubimenya mwebwe iwanyu. Kuko njya mbwira abantu benshi, kugira ngo wowe mugabo nawe mugore mubane, nta bandi bantu bishimiye yuko mubana usibye mwebwe ubwanyu. We mugore ni wowe uzi icyo umugabo wawe akumariye, nawe mugabo ni wowe uzi icyo umugore wawe akumariye. We kureba ngo hari icyo umugore wawe amariye so cyangwa se sebukwe, we kureba nawe ngo hari icyo umariye nyoko bukwe, no ahubwo mwe mwembi, ijambo ry'Imana riravuga ngo tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi tuzabyongerwa. Namwe mubanze mushake ibibeshaho neza ingo zanyu, ibibanza kubabeshaho mwebwe ubwanyu. Mubone murebe ku bandi. Icyo ni ikintu njya mbwira abantu bubatse cyangwa se bafitanye ingo, kugira ngo bo babanze bashake, umugabo arebe icyo amariye umugore n'umugore arebe icyo amariye umugabo, mutabanje kureba ku bandi bo hirya. Ariko we mugabo, nujya kureba icyo umugore wundi amariye umugabo we hirya, tayari rwa rugo rwasenyutse. Cyane. Hazavukamo inzaratsi. Nawe mugore, nujya kureba icyo undi mugabo amariye umugore mugenzi wawe hirya, kandi si umugabo wawe, urwo rugo rwasenyutse, hazavukamo kujya gushaka inzaratsi. Za nzaratsi zizatangira zica ubwonko. Ubwo rero aho ngaho ni ahantu njya mbwira cyane abantu baza batugana, kugira ngo mbere ya byose ubanze wirebe wowe ubwawe mbere yo kujya gushaka inzaratsi, urebe ko wowe nta kibazo uteye, niba nta bujura burimo. Ariko iyo harimo ubujura, uravuga uti: "Mbo uyu mugore afite imitungo iyi n'iyi." Erega abagabo natwe dutanga inzaratsi. "Uyu mugore afite imitungo iyi n'iyi, nubwo namushatse, ariko afite imitungo iwabo, afite amazu, afite imirima, afite amashyamba, afite amafaranga kuri konte. Kugira ngo biriya byose mbyigarurire, reka manze muhecishwa." Ukagenda ukajya ku baganga, ugatanga amafaranga menshi, bakakuvangira imiti yangiza umubiri w'umuntu gutyo, akica cya gihande gitekereza cyane, kuko bibasira ubwonko, byibasira ubwonko cyane, kugira ngo umugore ye kuzagira icyo avuga ku mitungo ye. Ariko aho ngaho harimo ubujura, my dear, harimo ubujura. Wakagombye kureba ukavuga uti: "Mbo uyu muntu, reka ibyo afite cyangwa se imitungo afite tuyibanemo neza." N'ubundi ni ibyacu. N'ubundi bwo ni tubisigasire. ibyacu. Nimubana neza nk'uko mwa, kuko ntekereza ko iyo umugabo ajya gushaka umugore, ntabwo yashaka umugore yanze. Kandi haba hari abakobwa benshi cyangwa se abagore benshi yakagombye guhitamo, ariko muri ba bandi benshi agahitamo uwo nguwo. Ntekereza ko umukobwa iyo ajya gushaka umusore, hari abasore benshi baba bamurambagiza, ariko arabareka agahitamo uwo nguwo umwe. Biba ikibazo rero iyo muri ba bandi waretse ugiye kongera gutoranya kandi wari warahisemo. Uko byagenda kose, njya mbibwira abantu ko mu igereranya ry'ibintu bibiri habonekamo kimwe kiruta ikindi. Siko biri muga? Cyane. Iyo wihaye kugereranya ibintu bibiri, uko byagenda kose ntibishobora kungana, habonekamo kimwe kiruta ikindi. Ubwo rero ushobora kugira ibibazo uwo ugiye kugereranya. Twakwitabiye nimero. Yes, allo, allo. Yagiye. Yagendera ngo bari kuderanja. Iyo wihaye kugereranya, habonekamo ikintu kimwe kiruta ikindi, ari naho usanga hagenda havuka amarozi hamwe na hamwe, ariho usanga hagenda havuka amakimbirane, ugasanga ingo zirasenyutse zitakagombye gusenyuka, kubera ko habayeho kugereranya, ugasanga n'ayo marozi ajemo, cyangwa se ugasanga n'izo nzaratsi zijemo. Nta bantu dukangurira gukoresha inzaratsi, turabakangurira kureka inzaratsi, ahubwo bakicara bakajya baganira ku bibazo byabo. Ikitagenda neza nabwo bakareka kwiha rubanda, bakagishakira umuti batihaye rubanda, kuko iyo uhamagaye abantu, nk'uko twahoze tubivuga kenshi, ni amakuru muba mubaha. Akenshi bamuha amakuru y'ibyo batazi, ndetse bamwe bakagenda babivuga n'uko bitari, ugasanga bamwe bari kubagira n'inama yo kujya mu nzaratsi no kuroga, ugasanga baguhaye inzaratsi zihindutse uburozi bitewe n'uko ubutanze nabi, umugabo arapfuye cyangwa se umugore arapfuye, ukicuza hanyuma. Cyane ko burya abagore ho twe tujya tunashukana, ugasanga uganiriye nk'umushuti w'umugore mugenzi wawe uburyo ubanye n'umugabo wawe, agahita abwira ati: "Kanzamugufasha," ati: "Njye se ubona uwanjye naramushoboje?" Ubona uwanjye ataratuje. Kandi nyamara nabo rwaraye rushya, baraye barwana, nta n'uwaryama, ati: "Ariko nzabigufasha." Bo bitewe n'uko bazi kumanaginga ibyabo iyo ngiyo ntibijye hanze. Niyo hahandi ahera guhereza za nzaratsi, akavuga ati: "Nubwo anganiriye kuriya, yambara igitenge cyiza kundusha." Kiba cyavuye he? Niho amuhereza za nzaratsi zigenda zigacurika ubwonko bw'umugabo we. Erega hari n'igihe yaba anamushaka nawe ubwe. Na cyane. Hari kugira n'igihe ngo nawe yaba amushaka. atazongera no gukora, akamugurira cya gitenge. Ese umuntu bahaye inzaratsi yakwivuza gute? Kubera ko mwavuze yuko umuntu iyo afite inzaratsi atabimenya, yakwivuza gute kandi atabizi yuko bamuhaye inzaratsi? Urabona, iyo utazi ko urwaye ntiwakwivuza. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu bafite inzaratsi bavuzwa n'abandi, ucyumve gutyo. Iyo ufite inzaratsi cyangwa se inzaratsi iyo zikurimo, ndavuga ubwo burozi bita inzaratsi, iyo bukurimo wowe ubwawe ntabwo ubimenya, kuko ikintu cya mbere bakora iyo bajya kuziguha ni ukubanza kugucurika ubwenge kugira ngo utazabimenya ukajya kwirogoza. Ni uburozi mu bundi, kuko hari indi miti nanone bashobora kuguha ikavanamo za nzaratsi zikurimo, ariko wowe ubwawe ntushobora kubimenya. Ahubwo ababona ibikorwa byawe nibo bashobora kugufasha, kuko wowe ubwawe ugera no ku rwego, nk'uko nakubwiye, byakurenze, ushobora kugera no ku rwego rwo guta inkonda, ariko ubwawe utarisobanukirwa icyo uri cyo. Cyane ko burya zinamuhindura intekerezo. Rero nimba zinamuhinduye intekerezo, aba afite abandi bantu b'abagabo bagenzi be cyangwa se n'iwabo baganira, bakumva uburyo asigaye atekereza n'uburyo yatekerezaga, bakabona itandukaniro. Yes, ngira ngo aho ngaho urahasobanukiwe. Nta muntu uri mu inzaratsi ubwe wivuza, kuko ntashobora no kubimenya, kuko ikintu cya mbere inzaratsi zicurika ni ubwonko, gutekereza igishobora kuba cyarabaye. Ntabwo ushobora kubimenya. Rero icyo gihe n'uwaziguheye yaba ataraguhaye inzaratsi. Kizibanza kwica ubwonko kugira ngo utazatekereza ikintu cyabayeho, kuko inzaratsi ikintu cya mbere zikora, wowe n'uriya ati dushobora kuba tutari kuvuga rumwe, ariko wazimpereza bitewe n'icyo unshakaho, najya nkureba ku isi nkabona ari we mukobwa mwiza uriho, nkabona uruta n'umugore wanjye, icyo ushaka icyo ari cyo cyose nkaba ngomba kukigukorera. Ariko ba bandi bandebera bareba kure bahita bavuga ati: "Kubera iki muganga Natani atagikunda umugore we, asigaye akunda uriya?" Ati abazi ubwenge rero cyangwa se abankunda cyangwa abakunda n'umugore wanjye bashobora kujya guhanisha cyangwa se kubaza: "Ese Natani nta kibazo cyaba kiri muri we? Kuki atakikunda umugore we, agakunda n'uriya?" Ati aho hantu uri kuhumva? Ariko njyewe ubwanjye sinshobora kubona ko nahengamye ubwonko. Oya, abantu bashobora no kumuganiriza, bamuganiriza bakamubwira ati: "Gute ko tubona urugo rwawe rugiye gusenyuka, ko tubona wahengamiye kwa nuriyati?" Nkabatera ishashi y'ururimi. Ugata umugore n'abana. Akababwira ati: "Si byo muri kuvuga ni ibiki? Ahubwo murarwaye." Yes, ubona abandi aribo barwayi. Mbese ugira ngo hari umusazi umenya ko ari umusazi? Umusazi amenye ko ari umusazi yaba yakize. Cyane. Ngo usobanurire n'aho ngaho, wowe ubwawe ubana n'inzaratsi ntushobora kuzivuza, kuko ntunamenya yuko uzifite. Uba ubona ibyo ukora biri kiriya, uba ubona ibyo ukora nta kindi kintu kibaho cyiza nkabyo, uba ubona ibyo ukora uri mu kuri. Aho ngaho wahumvishe? Ariko abareba ibyo ukora nibo bamenya ikibazo gihari, wowe ubwawe ntabwo wabimenya. Ngira ngo ikibazo ndakigushubije. Bo, rero ahangaha iyo mpageze ku bijyanye n'inzaratsi zirebwa na mugenzi wawe, zirebwa na mugenzi we, kimwe n'uko nshobora ahubwo ako ngako nari nibagiye kukababwira. Umugabo mu rugo ashobora kurogwa n'undi muntu utari umugabo we, utari umugore we. Ako ngako kumve neza, ni nako nari ndimo mvuga mu kanya. Ubu ngewe we n'uriya ati nshobora kukureba, nakureba nkakwereka agace gatoya k'urukundo ko ngukunze, wowe ugaprofitira kuri ka gace k'urukundo ngukunze, ukampa inzaratsi. Wampa inzaratsi nkarundukira kuri wowe, urugo rwanjye nkarureka, mu gihe n'umugore wanjye atazi kujya guca izo nzaratsi kugira ngo nawe mukunde, kuko inzaratsi zirahangana. Ni ukuvuga ngo inzaratsi zirahangana: iz'umugore wanjye zishobora guhangana n'izawe, izawe zikarusha ingufu iz'umugore wanjye. Tayari umugore wanjye sinongeye no kumutekereza, nkareba wowe. Kimwe n'uko umugore nawe, umugabo wundi ku ruhande ashobora kumureba. Urugero nkaza nk'ubu ngubu nkareba muganga Liliyoza, noneho nkavuga rero Liliyoza nubwo afite umugabo, ariko reka nanjye nkore icyo bita kumwibaburiraho. Nkazana za nzaratsi zidaciye ku mugabo we, nkaza nkazimuhereza. Ninzimuhereza, Liliyoza azataha, nagera mu rugo nabona umugore gabo we, abone nta kigenda, bitewe n'uko narangije kumuha njyewe ibituma bigenda ukuntu. Nkajya mureba nuko namubonaga mbere, nkabona siwe. Nkabona isura ndi kubona siwe, siko nari muzi. Kumva ni umuntu ntanakunze cyane, ko inzara tuziguhaye bwa mbere niwe ukunda. Cyane. Ni ukuvuga ngo hano uriya ati aziguhaye mbere y'umugore wawe, ntabwo nazongera kwegera n'umugore wanjye. Yego, kandi ntabwo umugore wawe yahindukira nyuma ngo aze aziguhe nyuma ya nuriya ati binakunde ko wamugarukira. Buri muntu numve. Yes, allo? Alo? Oui, waba wakurikiye ikiganiro turiho? Mwiriwe. Mwiriwe, waba wakurikiye ikiganiro turiho? Yego. Ehe, yego. Yego. None ikibazo bimeze bite? Ese inzaratsi zigira expired? Iyo zitaratangwa zigira expired, n'iyo zatanzwe zigira expired, ariko akenshi iyo zarangije kukwangiza, zarangije kugera ku bwonko, kukuvura biratugora cyane. Okay. Ikibazo nari mfite, hari umuntu w'inshuti yanjye afite umugore. Sorry, ntabwo nakubajije urinde, Ariko urahagana he? muri bo barashwanashwana. Ntabwo nakubajije urinde, urahagana he, cyangwa ntabwo ari ngombwa ko tukumenya. Ntabwo ari ngombwa. Nta kibazo. Warumbajije ngo? Nari nkubajije, mbese iyo umuntu yabiriye bijya bigeraho bikarangira? 90%, reka ngo usubize, birangira ari uko avuwe. Hari ikindi kibazo? Murakoze. Sawa, urakoze nawe. Aho ngaho twabashakaho mu gikari twayibona? Ni iyi ngiyi n'ubundi bwo iri kuri screen. Tuvuye kuri televiziyo waduhamagara, cyangwa reka muganga Liliyoza nawe akubwiriye. Nushaka kumpamagara uzampamagare, nushaka guhamagara muganga Liliyoza uzamuhamagare, mubwire nimero yawe. Nayo ni 0782 97 41 36. Mbo hari ikindi kibazo? Nta kindi, murakoze. Nunadukenera uzaduhamagara, nimero imwe urayifite ngirira kuri screen, indi barayikubwiye. Rero ikintu ushaka kuvuga ahangaha gisenye n'ingo nyinshi muri iki gihe, umugore arakureba uri umugabo akavuga ati uriya mugabo bitewe n'uko mukunze reka mugurire icupa rimwe, akagira gutya akakugurira icupa, yamara kukugurira icupa agafata inzaratsi yatongereye hagati yawe nawe akazihereza wa mugabo. Abantu benshi inzaratsi basigaye bazirira mu kabari. Abantu benshi inzaratsi, Abagabo benshi. Yes, abagabo benshi bazirira inzaratsi mu kabari. Make tuvugane n'ubwo. Allo, allo, yes, allo. Ndabona atavuga, ngira ngo twaba tumukubye. Abagabo benshi nk'uko ubivuze barira inzaratsi mu kabari, abagore benshi barira inzaratsi mu tubari. Noneho njye nkakureba wowe muganga cyangwa se we nuriya ati nkumva ndakwishimiye kandi nturi umugore wanjye, nkagenda ngatanga n'amafaranga menshi, nkajya mu baganga cyangwa se nkajya mu bapfumu, nkajya gushakayo inzaratsi ziri hagati yawe na muganga Natani cyangwa se n'undi muntu, wa muntu wishimiye inzaratsi, ukagenda bakaziguhereza, narangiza nkatumira wa mugore nakunze kandi watanabizi, ngafata za nzaratsi mu nzoga ari kunywa, kuri burushete muguriye, kuri fanta namuguriye, yewe n'amazi. Cyangwa se ku biryo muguriye muri resitora, cyangwa nkamutumira n'iwanjye, njye akabona ko ari impuhwe cyangwa se ari ukumuganiriza, bikarangira mfashe za nzaratsi nkazishyira mu biryo bye. Cyane ko ntizisaba n'ubwinshi. Ntizisaba n'ubwinshi. Icya mbere kiba kirimo ni imitongero. Kanaka wa kanaka, mwihangane umuntu numve. Yes, allo? Oui. Amakuru? Ni sawa. Waba wakurikiye ikiganiro turiho? Yego. Urinde, urahagana he? Yagiye. Mbo ubwo njye nkaba iki kintu nacyo nagira ngo dusorezeho, abashaka kutubaza bazatubaze, ndabona dusigaranye iminota mikeya. Njyewe ngashaka umuntu, cyangwa se ugashaka umuntu, ukagenda ugashaka imiti itongereyemo amazina ye, kuko ugenda umuzi neza, ni umukobwa usa gutya na gutya, cyangwa se ni umugore usa gutya na gutya, ndamushaka kuko ndashaka ko atandukana n'umugabo we, ibitekerezo bye akaba ari njye ujya ubiyobora. Oya, cyane kerega muri ibi bihe n'amakupura agisohokana ni makeya. Kuvuga ngo umugore n'umugabo basohokanye ni hakeya cyane. Niyo mpamvu usanga kenshi umugabo yicaye mu kabari ari kumwe n'umugore wundi, cyangwa se umugabo ari kumwe n'umugore wundi mugabo. Byanze bikunze rero aho niho zizira akenshi, bitewe n'icyo umuntu umwe muri bo akurikiye ku wundi cyangwa se amushakaho. Kandi akenshi ibintu by'inzaratsi umwe aba abigambiriye, undi atazi icyo mugenzi we amushakaho. Ahantu muhumve neza, umugabo ashobora kureba umugore akumva aramwishimiye, agashaka kumwigarurira kurusha uko umugabo we abana nawe, agashaka zanzaratse, agakoresha ibishoboka byose akazatumira wa mugore mu kabari, muri hoteli, cyangwa se n'ahandi hose, cyangwa se no muri natire runaka, akamupfunyikira amandazi, cyangwa se akamupfunyikira ibiryo, cyangwa se akamujyana hehe, yashyizemo bya bintu. Wa mugore yarya bya bintu wa muntu yamuhaye, we mu by'ukuri arabona ko ari urukundo, ariko ntabwo azi ikibyihishe inyuma. Yamara kubikora nawe urukundo rugatangira rukaza. Mu by'ukuri akibwira yuko ari ibisanzwe, n'ubundi bwo gukundana ibisanzwe, n'ubundi bwo yanguriye byeri, nanjye ejo nzayimugurira n'iki, bizarangira nawe ejo bundi amwihaye. Cyangwa se ni umugabo afite n'amafaranga arajya anyitaho. N'ibitariho ugatangira kubibona gutyo. Cyangwa se n'umugabo nawe umugore akamukora gutyo ashaka kumwambura umugabo we, ugasanga nawe atangiye kumutumira, atabaguha icupa gutya na gutya, akazagera nawe aho amugurira n'ako ka burushete, bikarangira yagasizeho akantu, akaza akarya akahira burushete, atanatekereza yuko hari icyo wa mugore amushakaho. Bikarangira wa mugabo arundukiye hahandi, umugore yajya amushaka akamubura. Ako kantu urakumva, umugore yamushaka akamubura, ariko wa mugore igihe amushakiye ni telekomande akamukurura akaza akamugeraho, ku buryo umugabo ashobora kuba ari kurya iwe, wa mugore wamushatse yakora tukita gukora ku mweko, yakora ku mweko akabwira umugore ati mada rero ndagiye ubu tuvugana, ariko bagiye no mu kazi, byo ngiye mu kazi bawihanganye, silivupure, agasiga n'ibiryo ku meza, akagenda yirukanka asanga wa mugore wamwibaburiyeho. Ngizi inzaratsi zikomeye, ngizo inzaratsi turimo tuvuga. Umuntu ashobora kukuroga cyangwa se akaguha inzaratsi wowe utabizi, bikarangira umukurikiye, bikarangira gutyo. So ndatekereza ko nta kindi kibazo cyaba gihari, kuko mbabaza ikibazo cya nyuma. Ese nkamwe nk'abaganga inzaratsi mubasha kuzivura iyo muhuye n'umuntu wenda baje kuvuza? Inzaratsi z'ubwoko bwose, waba uzizi wowe ubwawe, waba utazizi, kuko twe ikintu cya mbere dukora si ukukuvura, ahubwo turabanza tugasuzuma, kabone nubwo twaba turi kuzibona zijejeta, turabanza tukagusuzuma tukamenya ese nkuko nakubwiye inzaratsi izo arizo zose ziva mu byo natwe dukoresha. Ziva mu bimera, ibimera natwe turabikoresha, ziva ku nyamaswa, inyamaswa natwe turazikoresha, ziva mu mazi. Rero turabanza tugapima tukamenya inzaratsi uyu muntu afite nizo muri ubu bwoko. Cyane ko utamenya uburwayi nta nubwo wabuze icyo uvura. Yes. Ubwo rero tumaze kugusuzuma duhita tumenya inzaratsi ufite, tukamenya n'ibyo turi bukoreshe kugira ngo tuzivanemo. Ndahangaha igisubizo, inzaratsi z'ubwoko bwose, uburozi bw'ubwoko bwose, amadayimoni y'ubwoko bwose turabivura. Kuko ntago wabona umuntu afite umuriro Bivuge ngo byanze bikunze ni malariya, akira Coartem. Dore ko n'umuriro atari indwara. Burya umuriro si indwara, ahubwo ni Ibimenyetso. ikimenyetso cy'uko mu mubiri wawe hari uburwayi bwinjiyemo. Umutwe si indwara, ni ikimenyetso cy'uko mu mubiri wawe hari ikintu cyahindutse. So abari badukurikiye rero, inshuti dukunda, turabashimiye. Ibiganiro byacu ni agahoraho ku wa kabiri no ku wa kane. Ntekereza ko ndetse no ku wa gatandatu dushobora kuzaba turi kumwe. Reka tubasezereho kandi tubifurize imigisha y'Imana. Abifuza kuduhamagara, nimero murayibona. Ikiganiro cyo ni Icyizere cy'Ubuzima. Ikiganiro ni Icyizere cy'Ubuzima. Tunabibutsa aho dukorera. Tukaba dukorera i Musanze, tugakorera Nyabugogo aho bita mu Nkundamahoro. Igihe cyose wabishakira waduhamagara, wahamagara ngewe muganga Natani cyangwa ugahamagara muganga Liliyoze, tugahura, nta kibazo gihari, cyangwa se tukaguha n'ibisobanuro bindi ibyo utumvise nonaha, cyangwa tukaguha inama. Murakoze, mwasezera ku badukurikiye. Bagire umugoroba mwiza n'amagara mazima. Tubifurije ijoro ryiza. Mwakwangana. Nyagasana abane namwe. Nkitaba uyu muntu niba ari uwa nyuma. Alo, alo? Halo. Oui, wakurikiye ikiganiro? Eh. Tubwira igitekerezo vuba vuba. Kuri nakubwira. Eh? Yagiye. Bo badukurikiye tubifurije ibihe byiza, Imana ikomeze ibane namwe. Ibiganiro byacu ni, ikiganiro cyacu ni Icyizere cy'Ubuzima, naho ubutaha, Imana ikomeze ibaturindire. Ciao ciao.